Nizere ko gahunda zimeze neza nizere kandi ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani wo dukurikiye bitameze neza kubera impamvu z'ubuzima kubera impamvu z'isi ihangane kandi ukomere niko gahunda zijya zimera ari kusenga nanone nawe dukurikiye ubuzima bwahiriye byo bikagufasha abatameze neza kugira bigende neza n'urugendo bucyana yandi n'urugendo TV ni Baraka TV kuri screen zacu turi kumwe n'umudamu tugiye kuganira n'umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo reka tumwakire muraho neza muraho muraho murakomeye turaho turashima Imana Imana ishimwe haba icyubahiro cyane amen amakuru y'iminsi imeze murashima Yesu yeah ndabibona kandi tumeze neza turahumeye ndabona ko nta kibazo mufite muryoshye nta kibazo ryoheye mu rugo turyoheye mu rugo kandi tuzahura tururyoheramo iyo tuvuze aya magambo hari abantu bajigimwa ariko kuva na kera abantu hari abantu b'Imana hari n'abantu ba Satani hari igihe kimwe Petero yari arimo aragenda haza umuntu wari urimo aragenda avuga ngo aba bagabo mubemere arangije ahita ahishurirwa aravuga ngo mva inyuma Satani yari amaze guhishurirwa icyaricyo hari n'igihe Yesu nawe yari ari kugendana na Petero bageze mu nzira arangije aramubwira ngo mva inyuma Satani kandi Petero ntabwo yagaragaraga nk'aho ari Satani ariko umwuka wari umurimo icyo gihe niyo mpamvu rero natwe rero hari abantu batureba cyangwa se batubona cyangwa se batwumva ariko barimo Satani akaba atari we washimishwa nuko mvuze ngo ururyo urugo rurandyoheye yego akaba yifuza ku rugo rukubihira urubishye ku bwo rugo uko rwamubihiye nta nubwo bivugwa n'umuntu wubatse uzareba iyo wubatse uzareba iyo wubatse urugo kandi rwiza uhora wifuriza muri umuntu wawe ko yakubaka ngendereye ndi muri umuntu w'abantu benshi ndi mukuru w'abantu benshi ndi mama w'abantu benshi ndi mu buryo bwo mu mwuka ndi umubyeyi w'abantu benshi hari n'igihe njya mvuga ngo baratinze buriya umwana buri uvuka iyo udashaka kwazakura umutina hakiri kare kumutina no kugira ute umwica mbese hakiri kare hari iyo yamaze kugukurana rero biragoranye ko wafata umwana uzi kureba umututse uzi kureba igitsure uzi kureba umuntu umutunze urutoki ngo umugendeho kuko bya byose ni ibimenyetso akoresha ibimenyetso akagenda atunga urutoki ngo uri yaranyanga natwe rero nivuga butumwara ahantu twanyuze hari urugendo twagenze uyu munsi wa none rero ntabwo ariho baza kudusenya cyangwa se kuvuga ngo ibiki mpaye ikaze abantu badukurikiranye bari mu bihugu byose yego kandi mpaye n'ikaze n'abaza kudutuka yego witeguye ko ari gutuka ndabyiteguye cyane kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo nibabanga ariko babamura muzishime cyane ndetse ingororano zanyu zibaye ni nyinshi mu ijuru ngo uko bangiriye namwe niko bazabagirira twebwe rero kubera ko njyewe umucyo n'umwijima ntabwo bijya bibana kandi inzira ijya mu ijuru irafunganye inzira ijya ikuzimu ni ngari cyane nubona abantu bari kukuvuga neza cyane buri muntu wese akaza avuga ngo rwerwe akaza avuga ngo ni wowe burya uzadute cyane ingororano zawe ni nkeya mu ijuru ibihembo by'isi ubundi uba wamaze kubifata nta bindi bihembo buryo busigaje ikintu kikurimo cyangwa se umwami dukorera Satani aramurwanya kandi Satani aturwanya ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo umwanzi wawe ari mu nzu yawe muragendana umwanzi wacu rero turagendana hano kuri social media umwanzi w'ijambo ry'Imana umwanzi w'impuguro tuvuga hari igihe umuntu ashaka kwiterura akavuga ngo ngo magambo ngo uvuga ngo nta bwenge unakubonyemo ubwenge sinshaka ko mbona mu bwenge kuko sindi bube minisitiri ngo ngende kuyobora sindi bube depite ngo ngende kuyobora ahubwo ngende umukozi w'Imana na Mose Imana yamutoranyije atazi kuvuga ariko irangije iramubwira ngo genda nkuhagurukirije Aaron na Miriam naho bazajya bagufata ibiganza kandi bagusobanurire mu kudidimanga kwawe natwe rero muri iri jambo niba navuze ukumva simpamanya nawe hari abandi bantu bazaza bagahamanya nawe ariko ndabizi neza hari abantu nahamanyije nabo kuko ntago mbayeho kubera uwo muntu ahubwo mbayeho kubera Imana nta n'umunsi n'umwe nari nicara no kuri iyi kamera mvuga ngo
napfuye cyangwa se byagenze gutyo ahubwo nzampamya umwami wanjye nuko ibi byose banyifuriza ntabwo ariko bizahama bakwifuriza gushyenyuka ariko ngo hari n'ikuna abarokore kubera mugira ikironko kururukururu ukagira inshuti imikenere cyari ikuntu ngo mwisenyera gato yanyu none narumvise ngo abarokore musigere musimburana ku bagore n'abagabo kaba ufite mu rukore mugenza hano hirya papa umugabo akajya akajyayo akajya kureba ukurugo rwasigaye naye bakaza kumurebera njye wenda n'umugabo wanje yene urugo rwanje nagize amahirwe menshi yo kugira urugo ruri hamwe rutuje kandi ruhuje muri ya kenshi aho ndi umugabo wanje uzahamusanga naho utamubona turi kumwe mu kiganiro ariko akenshi niba ngusanze ahantu runaka ni uzabanzanye mu modoka ni uzaba yabaye chauffeur akenshi ahantu ari nanjye uzahansanga akenshi rero iyo ufashe urumuryango wawe ukawinjizamo abantu benshi noneho kandi batari mu mwuka w'Imana hari abantu binjira mu muryango wawe ariko bakaza baje kuwubaka ariko hari n'abantu binjira mu muryango wawe bakaza baje kuwusenyura banze umenye abantu mugendana ubanze umenye inshuti muri kumwe ubanze umenye ngo si uyu muntu namuboneraho umugisha cyangwa se nzamukuraho imbwa yirukanga uyu munsi rero abadamu benshi bapfa gukurubana nagize umugisha nagize amahirwe nakunze kuba hafi y'umugabo wanjye nawe akaba hafi yanjye ibyo rero gukurana ngo nabarokore kandi noneho umwuka w'Imana unkoreshe kenshi kubera n'akazi k'Imana ntanubwo uwo mwanya nawe ubona niyo mpamvu rero iyo tubwira abantu rero ngo nimwirinde abantu batari mu mwuka w'Imana usenga ubwira Imana ngo mana nzanira inshuti z'umugisha wirukane abanze ku buzima bwanjye Imana irabikora reka tubanze dusenge ubundi dutangire ikiganiro Imana mu ijuru duhana umugisha yego mana turagushimye kandi turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro muri uyu mwanya kuko waturinze hari benshi bageze hacecekerwa hari benshi bari mu bitaro hari benshi bihebye hari benshi bari kurira twebwe uyu mwanya turimo turagushima ndetse no kuguhimbaza kandi tutirengagije ko hari nabandi bababaye kugira ngo umane kuzuba tabare imbaraga zawe n'ububasha n'ubushobozi byawe uko bikora uko bukeye n'uko bwije turabizi byadukozeho natwe turindushi urangira turuhura udutura imitwaro twari twikoreye zatugezeho izo mbabazi urangije utwongera kutwitira indi zina rishya twari dufite izina nka rimwe ya besi yitwaga izina ry'umuruho izina ry'imibabaro izina ry'agahinda ndetse n'amarira ariko uyu munsi wa none wongera kutwita amazina agiye atandukanye uyu mwanya dukoreshwa imirimo n'ibitangaza kandi ari wowe bidukoresheje uyu mwanya udukoresha imirimo mwami tugasengera abarwayi bagakira uyu mwanya twubatse ingo nyinshi kandi binyuriye mu ijambo ryawe uyu mwanya umwuka wera wawe yaduhanzeho dukora ibikomeye cyane kuko ijambo ryawe ryarabitubwiye neza ngo ni mu nyizera muzakora nibirenze ibyo ngiyewe nakoze cyangwa si ibyo nkora nyemerera buri muntu wese uteza amatwi iki kiganiro ahabwe umugisha mwami nawe ahabwe umugisha mu rugo rwe ahabwe umugisha mu bana be mu izina rya Yesu Kristo buri muntu wese intonganya z'abantu ziri mu ruhande rwe zihagarare haba ari no mu kazi bihagarare mu izina rya Yesu reka ijambo ryawe ribe ijambo ry'umugisha reka ibyo tugiye kuganira mwami reka bigire icyo bikora mu mitima y'aba bantu mu izina rya Yesu Kristo amen Amen. Amen. Imana ibaho umugisha cyane. Yego, murakoze cyane. Twatangiye tubikomoza mu kandi kanya tuvuga tuti hari inshuti dukura mu buzima bwacu ugasanga zitugizeho cyangwa se n'inshuti z'umuvumaho kuba umugisha. Hari mu nyamakuru mugenzi wacu twumvise ngo umugore yataye bamaze amezi atatu babana. Ariko numva ngo ni mugenzi we mu nyamakuru wa musengeye n'umuntu n'umusore witwa Vitale. Yatsenye amakuru arayamenye. Yego narayamenye ayo makuru narayamenye hano ku mihanda niho ariko njye nabanje kubyumva mbere ariko kubera ko ntabwo ibintu namenye nta nubwo ari ngombwa ngo mbivugeho cyangwa se mbibwira abantu mbanza kubimenya ariko nkabijidikanyaho ariko nyuma yaho nza kubuza kuvuga ngo umukristo ni wugwanywa kandi igiti kiriho imbuto nicyo giterwa amabuye mbasha kugenzura mu buryo bwo mu mwuka Vitali musangamo ijambo ry'Imana kandi ryubaka kandi sanga ntago ari Vitali urimo urarwanywa
kuko Vitali ni umuntu usanzwe ahubwa iki murimo nico gikomeye kandi nico cyari kuzagera ahantu kure uretse ko nani cyabuze umugambi w'Imana kusohora cyangwa se guhama ku mwana w'umuntu iki Imana igambiriye kuri Vitali uko byagenda kose kizasohora niyo mpamvu rero buriya nyimara kubimenya nafashe umwanya wo kumusengera kandi no mungu ndimo ndamusengera ndi kumusengera kugira ngo Imana yongere mwubake imwubake bundi bushya kuko iyo uhuye n'iki kibazo ni ikibazo kiza kigasenya umuntu mu buryo bwo mu mwuka cyane kuko Satani akensha gutera ahantu arimo arabona urimo uratakira cyangwa urimo urababarira turimo turasenga rero ngo Vitali Imana ikomeze mufate ibiganza nakomeje kumva ko wenda bizagira ariko mbona bibaye saga cyane kuri social media okay ndavuga nti buriya umugambi w'Imana nabuzabura n'ubundi gusohora n'ubundi kubuzima bwa Vitali narabyumvishe nababirimo ngo mu wamusenyeye nawe narabyumvishe ariko nta kimenyetso mbifitiye na niyo mpamvu ntashobora kumutindaho we ariko koko niba byara nabaye nta muntu usenyera mugenzi we umugabo biragatsindwa kuba ku rugo biravuna kuba ku rugo reba nawe ubwawe uri umusore baraka uri gutegura inkwano uri gutegura aho umugore azaryama uri gutegura aho umugore azicara uri gutegura ikintu etape par etape nimara gushaka bizagenda gutya noneho ibyo byose ukagira umugisha ukabona ubigezeho umuntu akaza akabisenya mu mwanya muto uri akubaka biravuna ariko gusenya ni umunota umwe ari nayo mpamvu iyo tuza hano kuri social media twebwe twahagurukijwe n'Imana narababwiye ngo niba Imana inshigikiye nkubaka imyaka 17 nkahura n'ibibazo mu rugo rwanjye mwarabimenye ariko ntago mwabimenye biri ku bico gihe ahubwo mwabimenye byararangiye buriya buhamya twabutanze ari ukugira ngo dukomeze abantu imitima abari guca muri ibyo bihe tubakomeze ndetse nabo n'abagize ibyago bigasenyuka burundu nabo kugira ngo tubagarurire kuri Kristo buriya Imana ishika kubakira ibintu ibigira ngo nawe uzubaka abandi ariko akenshi iyo twicara ahangaha usanga ahubwo badutuka bakadutera amabushye kubera iki iyo umuntu yasenye akenshi yifuriza mugenzi we ko yasenya ariko aho kugira ngo tugwize ibibazo byinshi ahubwo twagwiza ibisubizo ahubwo bikomojeho mbona muri commentaire bandika bati wa Pastor Mutesa ari mu kigeragezo bamuvuzeho cyane akwatirira hamagamo none reba yagukurikiye yaza ati nawe uzakore divorce umva ukuntu bibabaza abibwira nde Vitali na Presile sinzi ukuntu ibyo gihe byari byagenze narigize ngo ninge yabibwiye oya njye ntiyashima njye ntago yashima kubera iki reka ariko uzi umugore nkanjye yego uzi kwigomwa ukaba mu rugo rwawe wenyine ukaba mu rugo ku mugabo wawe wenyine ugaca mu ntambara ugashinyiriza ukazirwana bucece ugasenga kwiyiriza ubusa ukakomeza ijambo ry'Imana urugo bikageraho bigeraho bimeze nkaho byanze ariko wowe ugakomeza ukabirema ko bihari umugabo akamubwira uti wowe urahari tuzubaka karamata tuzasaza na gutya umva izo mbaraga ubwazo ni umuriro bikagera ku rwego wubaka umwaka umwe ibiri itatu ine itanu itandatu irindwi uri kuyumva ukuntu nyibaze urumva ukuntu yabaye myinshi kandi ubwo sindagera ku cya kabiri umunani icyenda icumi cumi n'umwe cumi n'ibiri cumi n'itatu cumi n'ine cumi n'itanu cumi n'itandatu cumi n'irindwi urumva ko warambiwe iyo mibare ndekubwira nkagera kuri urwo rwego none umuntu ugera mu rugo ukwezi kumwe rukamunanira akajya mu rwa kabiri ukwezi kumwe rukamunanira akahita afata urwa gatatu narwo ruri mu ibanga mu rwihisho narwo rudahari rwa buraya ukambwira ngo urwo ngurwo uwo ngo yashimaho oya ariko tujye twubahana kandi mwubahe n'amavuta impamvu uri kubona abantu bari gukenyuka nuko basuzugura amavuta impamvu uri kubona abantu bari guhura n'ibyago nuko basuzugura amavuta kuva na kera kose twakuriye muri ADPR twubahaga basaza tukubaha abakecu twabubahiraga iki twabubahiraga bariya abana bakujije n'ijambo ry'Imana bahagazemo ngo mukubivuga
kubivuga nti nkuko nawe uri kuvuga gutya urukumva we ushobora kugira ngo ni impamvu zibimutera ashobora kuvuga ati wibwira yuko ndi mubi ati nawe Imana biguhaye wakumva yuko nta muntu mubi wabyo cyangwa ubyifuza reka nkubwire ari umuntu wikurura divorce koko gusenya nuko utabaye maso cuti yanjye se vitali ni gute atabaye maso ariko se none se urimo uramuvugira urimo uramuvugira urabizi niba yarabaye maso ubundi urabizi vitali ntagarabye yewe ico kigeragezo ngiye nagiciyemo ariko nzi uburyo umuntu arangara kuko iyo wamaze kugera kuri rea etape yo kuba mu rugo mutakiye kumvikana satana afite haca akaza akakwereka ko mugenzi wawe ari umugome akaza akakwereka ko uri mwiza akaza akakwereka ko ukiri muto akaza akakwereka ko hari abandi bagukeneye akaza akakwereka ko udakwiriye gusuzugurwa akaza akakwereka intego nyinshi zigiye zitandukanye wageraho utari kumwe nawe iyayo majwi ubashije kuyanesha koko iyo umugabo ashaka gutuka iyo umunsi umwe umuntu umwe yigeze umudamu yigeze guhaguruka ajya mu bapfumu ahageze aragenda abwira umupfumu aramubwira uti mfite umugabo arankubita arankubita nta mpahira nta n'igitenge meruka kandi atahari imwe na rimwe ariko akaza akankubita arangije aramwitegereza umupfumu arangije aramubwira uti niko umugabo wawe araza akagukubita pe ukarira ati nkarira arangije amubwira uti umunsi azaza ngiye kuguha umuti genda ubanze ushakire ubwoya ubwanwa bw'intare genda ubunzanire umudamu arangije ati si ubwo ko nungerageje kuko nzabukura hehe arangije ashoka ishyamba yiga uburyo ari bugere kuri ya ntare aravuga uti intare abaririza ikikunda intare ikunda imineke intare kandi ikunda umuntu uciye bugufi iyo uje uyikangira kurya intare ikunda umuntu ugenda akazajya yagaza kumwimbwa njye ntunze imbwa mu rugo kumwimbwa iyo winjiye iyo winjiye ugatangira uyikoraho buhoro buhoro hari ukuntu igenda ica bugufi iryama ivuga ngo ndakubashye mabuja cyangwa se bose noneho n'intare nikiteye noneho umudamu bayibwira uko intare ushobora kuyigeraho arangije agenda abigenza gutyo arayishimashima akazajya ayitonorera umuneke akayijugunyira akaza gahoro gahoro yomboka akongera akayisekera akongera akayiterera umuneke irangije iza kuza kumenyera ko wa muntu nta nkuru mbazanya iriryamira imera gutya iravuga uti ndi kumwe n'umuntu wangaburiye arangije arayegera ayishikura urwanwa arangije ajyana ku mupfumu umupfumu ari umugeje aramubwira ati koko ni urw'intare cyangwa ni urw'ipusi ni urw'intare wari ubonye ute amubwira inzira zose yanyuzemo arangije aramubwira uti uko nguko wagenje iyo ntare aramubwira ati mbega umugore w'umupfapfa ushimisha intare gushimisha umugore wabika ku ntare imana iguha umugisha naringize ngo weho ntiwabyumvishe ushimisha intare kugeza aho ishikuye ubwami none umugabo wawe se w'abana bawe wananiwe kumushimisha kugira ngo aguhe ibyo wifuza ibyo mwifuzaho arangije uti guhera uyu munsi uko wagenje intare aba ari kugira ute ugenda ugenze umugabo wawe nadahinduka uzagaruke hano undi nawe ajya ku mupfumu arangije amubwira umugabo wanjye arankubita aragukubita yaje arantuka akagira ati akahita amereza iki arangije umupfumu aravuga uti nta muntu wapfa kugukubita nta kintu umutwaye utamusubije arangije aramubwira uti genda ntuzajya ubona ashe uzajya ufata amazi uyashyire mu kanwa ubundi uyajundike agutuke yagutuka kuri mama wawe yagutuka kuri papa wawe yagutuka kuri bene wanyu uceceke arangije umugabo ahingutse hariyo te shawe bya bitutsi by'inyandagazo najundika amazi umupfumu yambwiye arangije ayashyiramo uti nucira umuti uzapfa uwo muti ni kuzakora arangije umunsi wa mbere yakumva umugabo akomanze cyangwa asonye ku gipangu akamutuka akamutuka undi nawe umugabo ku munsi wa gatatu utari kuri uriya umugore we niwe yabaye ko najyaga mvuga ngo wagicucuwe nawe akahita ambwira uti wambwa we nkahita mushyiramo urushyi ngo njye sindi mbwa none byagenze ute byagenze ute arangije umugore aza umugabo aza kuza kumubwira uti reka nkubwire wabaye umuntu mwiza usa naba nkuwurya umugore mwiza nkawe natwe rero mu rugo mukubaka ubona umuntu hariya reka nkubwire kwambara neza ntabwo ariko byubaka urugo
kuba ufite umuryango mwiza sibyo byubaka urugo kuba ufite amashuri menshi sibyo byubaka urugo ahubwo kuba ufite ubwenge nibyo byubaka urugo njewe nabanye n'umugabo ariko ndabanza ndamwiga barambiraga ngo bagabonya cyangwa ngo nibashoboka niwana mushobora bakabimbwira numba je wese uti wubakanye n'umugabo nya cyangwa uti ye baba we ugwishije cyangwa noneho yomba ngira ubwoba mba narahise ndusohokamo ariko namye mfite umutima ukomeye namye mfite umutima kandi w'ubumana wuzuye nawe arabizi ko babimbwiraga ari rimwe na rimwe anabyumva umushari guseka rimwe na rimwe yabaga anabyumva ariko ndangije ndabanza ndabiga kwanse abashi ni bantu ki abashi cyambere ni inyama bakunda inyama cyo ni cyambere bakunda amafaranga cyo ni cyakabiri bakunda icyubahiro cyo ni cyabagore icyo ni cyagatatu kandi bakunda abagore oya buretse nanaho ndangije ndavuga ngo mwashe gusanga ari byose kagira uwanje aracijijwe ariko noneho kugira ngo murinde ibyo bambwira kubandi babizi kuba pagani ariko uwanjye aracishijwe ariko kugira ngo murinde ni njye ugomba kumubera security mu buryo bwo mu mwuka no mu buryo bwo mubiri ndabigenzane ndabanza kwanza nita ku isahane ye ya nyama ntakayibure kuko kuva na kera buryo uzareba abagabo impamvu bashakaga abagore benshi umugore wa mbere arijya atamwitagaho kandi abagabo burabikundira kwirira noneho yarangiza akajya kwigira ute kwishakira undi mugore undi wa kabiri undi wa gatatu kugira ngo azajye agenda hariya kwa Shakirina rye aze hano kwa Jana rye amanuka ari kwa Daforoza rye akaza kuza gutaha ibosi amaze avuye mu ngeshatu ndabanza kwanza nita kuri ya sahane y'inyama n'ubugari sinanazikundaga ariko ndabanza ndanazimuha atahita nabyibuha ubundi yangana gatyo yarananutse ze kiyari buri arabyibushye yarananutse zo kiyararabyibushye yarananutse mwe biteye ubwo muhata icyo bise ikiryo muhata keya icyo gihe cyagize hanyuma icy'abagore wagikemuye icy'abagore rero ndangije ndavuga ngo oke ngize umugisha yuko hamanya nawe ngize umugisha ukaba uhamanya n'umugabo ubwo ni imiterere yawe itarimo ikibazo imiterere bwo mu buryo ubwabo twebwe uyu munsi turaza kuza kuvuga nk'abantu bakuru hari abantu bari kutwumva bakuru barahita babyumva ngize umugisha mfite imiterere idafite ikibazo ubwo rero nzajya niyeranja muhate noneho bya bindi bavuga ngo bakunda abagore nuko burya mu rugo habamo ibintu byinshi habamo ukuntu ushobora kwicara tindinaniriwe mvuye mu kazi niriwe mu kazi gutya na gutyo kazaba ugira ngo umuntu yakwihoreye kumbi pembe na rakatari yakigira hariya hirya akongera icyumweru kigashira bibiri bigashira bitatu bigashira kazashiduka byararangiye bakubwira uti burya ahubwo yanabyaye umwana hariya kandi umuntu ugira ngo yajyaga yumva ibyo umubwira ubwo abagore bari kutwumva bakosore bahite bumva icyo dushatse kuvuga ndangije ku mafaranga ndavuga njyewe amafaranga kumwe aza mu rugo yaba ari buyafite yaba ari njyewe ntabwo amafaranga nzayashyiraho umutima cyane niba ari njyewe ugize umugisha nkahabwa umugisha nkabona amafaranga nkahita mfata yose ntakirashere kiruba ari weho byose twaba turimo turagenda mbese ibintu byose nsa nkaho ngize gutya ubundi njyewe ubundi ndasigara ubundi ndagenda nubaha umuntu w'imana nkavuga n'umugabo ni umutwe w'urugo nta kindi umugabo iyo wamwubashye umugabo ukamukorera byose tuvuze umugabo aragukunda ariko umugabo yanga ururimi rubi hari amagambo ushaka kubwira umugabo mu gitondo akabyuka yagiye abenshi rero bigira rero abanyamugi cyane agashiduka rusenya ubwo rero niyo mpamvu rero akwako nari nkacishijemo hari ibyo wavuze ntemeranywaho nawe wavuze ngo aba ngo kudasenya urugo ni ubwenge buriya tuvuge ko abantu basenya ingo nta bwenge bagira ubwenge
ubwenge ubwenge ubwenge harimo ubwenge bw'Imana yego harimo nubwenge bw'isi sembya ushobora kugira ubwenge bw'isi udafite ubwenge bw'Imana ugasenye ariko iyo ufite ubwenge bw'Imana hano hari ijambo muri Luka ibice 11 murongo wa 24 ngiye kubasomera nkabereka ko iyo igihe cyose uzarebe iyo umurinzi arinze ntabwo ajya ahora ari maso ntabwo ajya asinzira kubera iki impamvu adasinzira no kugira ngo aduye ataza kuza kumuca muri humye akamugwa akamufata amateka natwe rero iyo wubatse urugo uhora uri maso ku nyingi zarizo zose uvuga ngo satani yakuririra yaca kuri iki cyakindi gisa nkaho ari gitoya mu kirangize vuba vuba kuko nucihorera namwe mpamvu ni jambo ry'Imana rivuga ngo niba murakaranyije izuba nirikarinde rirenga mu kirakaranyije musabane babaze kuko ikintu cyabaye kirarana kiba cyamaze kuba ikigugu Satani araza akacyubakaho ikiguri. Urugo rero akenshi ni imbabazi no guca bugufi. Hano hanze rero tugira abagore badaca bugufi tugira n'abagabo badaca bugufi. Kandi iyo urugo umuntu umwe iyo adashaka kubaka urugo ntiruhama. Uri kubyumva? Ariko iyo ugize umugisha wa muntu udashaka kubaka nta kindi kintu ushobora gukora. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mbese inyingi cyangwa se inyica z'umukiranutsi zisenyutse umukiranutsi yakora iki yasenga uri kubyumva ibi ngibi iyo tubivuga abantu benshi asa nkaho umukomerekeje wa wundi wasenye ariko ntabwo turimo turashaka gukomeretsa umuntu umwe n'umwe nahangaha kuko nawe wigenzuye da majorite urasanga ba bantu ko ari babiri ntabwo bose bashobotse ntuze kuza gufata umugabo wangu muhirikira amakosa kuko nawo bwa ntushobotse uko iyo ubushobotse uba warihanganye bya makosa wamuregaga yego kuko ngewe nzi neza ko ari igihe nigeze kumara imyaka hafi ibiri nihanganira amakosa y'urugo rwanjye handi najyaga njya no nkanapfukama ndimo ndasenga muri chapelle iwanjye nkabwira uwiteka ntuwite ibi nibi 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 birakomeye kugira ngo nawe ubwawuje kugira ngo nawe ubwawe ubyihanganire birako ariko ahangaha makomeje kugira ngo ungirire neza no kuvuga rero iyo rero mwembi rero mudashoboka ntabwo mwubaka ariko iyo harimo ushoboka asengera na wa wundi udashobotse bibiliya nibivuga mu befeso ngo se wa mugore we ubwirwa n'iki kumugabo wawe atazahindurwa nawe cyangwa se we wa mugabo wawe wa mugabo we ubwirwa n'iki kumugore wawe atazahindurwa nawe ehe twasubira inyuma rero nimba uwo musore mugenzi wacu asenya urugo ku mezi ane kandi bikavugwa ati n'uyu nguyu ni inshuti ni inshuti ni inshuti ese inshuti zo kwinjiza mu rugo ntabwo ari zo kwirindwa no gutekerezwaho ntabwo inshuti ari zo zasenya urugo rw'ameza ane yego ahubwo abantu bwabo ntabwo bari bubatse ntabwo bari bubakitse kwa Vitali ntabwo bigeze bubakika oya ushatse bakuru rwabo utabayeho hari harimo umuntu umwe udafite plan yo kubaka ninde nimba waragenzuye neza wowe njewe ni wenda sinavuga wenda ngo n'uyu nguyu ni umugore cyangwa ni umugabo buriya mu rugo buriya habamo amabanga menshi kuko n'uwahagurutse akagenda nawe ashobora kuba nawe yaremerejwe yego cyangwa se uri aho ngaho nawe wasigaye aho ngaho cyangwa se nawe akaremererwa mu rugo rero amakosa ntabwo tuyashyira ku muntu umwe wenyine na niyo mpamvu iyo muri mu rukiko umwe avuga ibye n'undi akavuga ibye ariko mwese burya mwa muri abanyamakosa buriya rero navuga ngo umuntu umwe muri bo bariyizi neza bavuga ko Vitali yabwiye nyirabukwe ko ari umurozi bikaba byava intandaro iyo ngiyo yaba intandaro byarabayeho koko ntabwo iyo ngiyo yaba intandaro ntabwo umuryango ari wo wubaka urugo reka kabone naho waza ugashimangira uvuga ko umugabo wanjye utamukunda uri mama ntabwo watuma mva mu rugo rwanjye kabone naho waza uri data ukaza uvuga ko umugabo wanjye utamushaka ntabwo ngiye nareka urugo rwanjye kuko mwebwe mwiyubakira urwanyu nanjye nyene nanjye kwiyubakira urwanjye mwebwe rero ninaza iwanyu ningaruka iwanyu nabwo nzagaruka nk'umukobwa ahubwo nzagaruka nk'igishubazi gusuga reka umubazi umugore ugiye gushaka urugo ababyeyi badashaka ugiye gushaka urugo usuzuga ababyeyi ruzabaho reka nkubwire imana niyo yubaka urugo
sebyo imana niyo yubaka urugo kandi kuvuga ngo inshuti nizo zishobora kuba zarasenye urugo ntabwo inshuti arizo zasenye urugo ahubwo umwe muri bo niwo wisenyeye urugo kubera ko inshuti twese twagize inshuti kandi rimwe na rimwe ari n'inshuti wagiraga ntizifuze ko wubaka ariko ibyo byose mukagenda mubirenga mukagenda musimbuka ariko aha ngaha iyo turi kuvuga tujya njya nkunda kuza nkavuga ku mwuka wa karande ku mwuka wo gusenya se bari yabumbi hari wari warasenye muri bo iwabo iwabo bashaka ko batarasenye ariko kwa nyirakuru barasenye ese umundi karande niki karande ni ikintu kikurikirana kandi gituruka hari yakure hirya iyo turimo turasenga dusenga tubwira abantu ngo musenge mwitandukanye n'umwuka wose usho umwuka wa nyoko ushaka kutagufata wasuko no gufata ariko wa nyoko senga kwagufata wanyokowanyo kwa gufata. Yego wenda dusubiza. Ushobora kubyara abana mu rugo ukabyara umwana usa na nyogosenge. Cyangwa ukabyara umwana usa na nyokowanyo. Cyangwa ukabyara umwana usa na nyirarume. Neza. Na niko no na za karande nako nazo zigenda zigira ute zataka. Eh, nokavuga rero ngo niba kwa mama kwa sasha kwa batarasenye ariko kwa nyina barasenye. Kwa nyina batarasenye kwa wabo vitari harimo abasenye. Ni kuvuga ngo uwo mwuka ukaza ubototera. Ariko iyo tubivuga abantu ntago basobanukirwa cyaricyo. Na niyo mpamvu tugira ute twebwe twahawe ububasha n'ubushobozi bwo kwirukana izo mbaraga no kuzirwanya. Ikindi cyakabiri umwuka wo gusenga. Eka nsome kuri iri jambo wenda kugira ngo nkomeze ibyo uri murambaza. Luka ibice 11 umurongo wa 24. Haravuga ngo dayimoni iyo avuye mu muntu azerera ahadafite amazi ashaka uburuhukiro. Akabubura akavuga ati reka nisubirire mu nzu yanjye navuyemo. Yagerayo agasanga ikibuye kandi iteguye akagenda akazana abandi badayimoni barindwi bamurusha kuba babi bakinjira bakayibamo nuko ibyo hanyuma y'ubwo y'uwo muntu bikarusha ibya mbere kuba bibi no kuvuga ngo dayimoni yavuye mu muntu ntabwo agenda ngo akwihorere ahubwo aragenda akabazerera noneho yagaruka ngiyabonyeho gatoya ahantu hari icyo ni haca kagaruka ngo kandi yagarutse ntagagaruka wenyine ngo agarukana abadayimoni benshi noneho ngo kandi ngo ibyari bibi kuri uwo muntu bwa mbere ngo bikarushaho kuba bibi no kumuga ngo izimbaraga tuvuga zirwanishwa n'umwuka wo gusenga n'umwuka wo guca bugufi n'umwuka wo gukizwa iyo harimo akantu gatoya reka wenda ntanga urugero wenda tuvuge mu rugero mu rugo habayemo umuntu uca inyuma yundi agasambana dayimoni biroroshye cyane kwinjira mu rugo rwa karusenyi kubera iki yabonye ahantu yinjirira no kuvuga ngo wamusasiye wamuteguriye araje none iyaje ashaka ahantu aba yicariye nka hariya ashaka kugenda hari inyuma mu gikoni ashaka kujya hariya mu cyumba ashaka kujya hariya munsi y'igitanda akaba yiturijemo kandi yaje ntago aza wenyine bakaza bakajagata urugo tugira ngo tunabwire n'abantu umuntu waba ufite imbaraga zimurwanya hari umwuka wa mananyesa hari umwuka bita kiroso kiroso ni umwuka uza agahanagura amahoro mu rugo umuntu mwavuganaga neza uko ikiroso ubona umuntu agikubisha ikaro rikaba umweru uko ubona ikiroso kigera ku nkweto zikaba umweru uwo kiroso yageze mu rugo imitima arayoza hahandi umwe arebana n'undi akazajya amutuka kandi barabyaranye abana batanu kirasi yageze mu rugo rurimo amahoro arayahanagura hahandi ibyumba bita biba bibiri kirasi yageze mu rugo ahanagura ikintu bita amahoro ameza agahita aba abiri kirasi yageze mu rugo imodoka zibe ebyiri kandi imodoka bagenderaga muri imwe umwuka wa kiroso rero nta kindi kimuhangura uretse kumenya cyangwa se gusobanukirwa n'imbaraga zakurwanyije umwuka wa munaniza rero araza akakunaniza aguturutse hasi kugeza hejuru akaguturuka hejuru akakugeza hasi agaca mu mpande zose z'urugo rwawe akakunaniza ahereye ku mugabo
akagusiga icyangiro akagusiga icyangiro mu rugo akagusiga icyangiro mu muryango akagusiga icyangiro muri karitsiye kugera ku rwego wa muntu mubana akabona kutari umuntu wiwe mukwiranye umwuka wa munaniza araza akakunaniza mu byukora byose ku buryo uzayugera ku rwego uvuga ngo uyu mugore kuva namuzana nagize umwaka nta kintu nogeze ngeraho wenda se tugenda tugana ku musozo hari ikosa bashinza vitale ikindi cyakabiri wa mugira inama yo kujya gukira umugore nayimugira ikosa wa mushinja ni irihe wenda angaha kwikosa kwikosa wenda nta kubera ko ntaramenye icyo bapfuye ntago nari mushinje kuko ushinje umuntu ikosa kubera ko uzi kubera kwiza icyo bapfuye ariko nanone twagaruka kwibaza ngo ese yigeze ajya gucyura ntago mbizi niba yarigeze ajya gucyura ariko niba atarigeze ajya gucyura byaba ari ikosa kuko kuva kera washoboraga gushwana ariko nawe ashaka kuba afite nawe nuza runaka zishaka gutuma nawe atajya gucyura avuga ko hari wamwibukije kujya gucyura uriya president ngo kuri za bishyiramubwa yamugira inama yo kujya gucyura abandi bati amugira inama nkande bagahita bisanesha n'ibyo byavugwa gata amugira inama no mu muryango wewe hari ikibazo bifiteho kumugira inama mugira inama nta kibazo nabigiraho ahubwo nuko uriya numugabo w'umunyacyangugo sibyo abanyacyangugo abenshi rero gucyura ntago bazi gucyura nibyo ntago bazi gucyura rwose sinzi niba nawe ariwo aricyo nawe yagendeyeho ko nawe ari uwaho ariko ntago bazi gucyura mugabo w'umunyacyangugo mva ni abantu bihagararaho nyine baba bari confidence yego se mubeshye Nese ngubeshye. Nabagabo bagira keya. Cyo ni cyambere. Nabagabo bita ku miryango yabo. Ni umugabo ushaka kugura umwenda je akongereje ndakongera. Akaguhahira kandi neza. Ni kuvuga ngo wowe ufashe icyemezo ugasohoka ukava mu rugo. Nta kintu abayishinja. Ntacyo batarakoze. Nagabo meze nkamwe buvuga ngo ariko nawe uruwicyangugo nawe ahubwo ibyo ndi kuvuga nawe ubizi ntabwo uba umeze nk'abariya ashobora umugore kuzajya amushinja akamubwira ntaguhaha nta mwenda ungurira ntukunda bene wacu ntiwakira abashyitsi ibyo bintu abanyacyangugo barabigira bita ku miryango yo inshuti zije arahirimbana kandi yifuza kuba rusa neza yifuza kukubona uri nk'urabye imbere ye ubwo rero iyo usohotse rero mu rugo ukagenda wabifata nk'agasuzugu ko wamusuzuguye ariko uretse no kuvuga ngo n'abanyacyangugo ubundi akenshi abagabo muri rusange n'ikintu cyishe ingo zo muri iyi minsi kera ingo yaragendaga umugabo agatekereza akaza akamucyura noneho uyu munsi asigaye agenda ahubwo akazategereza ko aza kumucyura agashiduka azajya ikidivorce urwandiko rwa divorce ngo aze gusinya ni ukuvuga rero abantu abadamu namwe mugira ubwenge namwe mumenye ko viziyo yarahindutse ubu mugabo wagaruka kuza kugucyura ni umwe ku ijana ahubwo nimureke abo twese ahubwo duhirimbanire kuba twakubaka umuryango uhamye ushyitse yego hanyuma tugana ku musozo niba ari cyo wabwira abadukurikiye nta kibazo bakaduha na nimero tugasenga tugasoza ikiganiro ikintu ushobora kubwira abantu badukurikiranye ntabwo vitari tumuvuzeho ku mpamvu runaka ahubwo ni uko wenda ari ibintu biri ku tradinga dushobora kuganiraho kandi n'impamvu wenda biba byanamenyekanye ni ukugira ngo nawe ubutaha baraka nawe ujye kuzashaka vuba n'abakamana nabo urugendo TV nabo bagiye kuzashaka bashaje nabo bashaje imvi zaje ngewe imvi zaje ngewe mbyaye bane mwebwe zaje mubyaye bangahe zaje muri rugo muhayira inda zanyu mwenyine muri rugo muhayira muri rugo muhirimbanira umuhogo wanyu muticwa n'inyota ni ukuza kuzangarura cya gikoni namwe mugashaka tuba tubivuga kugira ngo nawe uri hariya utegereje nawe kubaka cyangwa ushaka nawe ushishoze ikindi kandi buriya amarangamutima ntabwo yubaka urugo urugo rugira ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye bishobora gutuma urugo rubaho ariko igikomeye kigali muri byose ni ugusenga ushaka kumbaza ngo Vitari ntiyasengaga Vitari ashobora kuba yarasengaga
ariko umugore akarangara satani yarangiza akamwinjirana hari umuntu umwe wigeze kumbwira ngo se ngo mu rugo ngo ibibazo bishobora kuzamo ngo umugabo ngo kandi ngo asenga ndanje nabwira nti ntago iyo mwamaze kubaka burya muwa mwabaye umwe no kuvuga ngo muri wese abagomba kuba preza imbere y'Imana iyo wibeshe ukarangara rero ni wowe uzuka bigisitaza cya mugenzi wawe eh urugwandu mazemo imyaka myinshi ndumva inama nyinshi nzifite ariko reka tubwire abantu badukurikiranye muhagarare niba bitarakubaho rinda urugo rwawe urugo rwawe urugo rwa mbere ni urugo rwa mbere urwa kabiri narwo rwitwa urwa kabiri urwa gatatu maze igihe kinini cyane ngenda mpura reka suhuze Judith Judith Ramos yego umugore wa Safi yego eh oya nagaru wa Safi yari wa Safi umwe Safi yari imito yari amafaranga utaza kuza utaza gutera iwe ku karere umwe waremereye Safi ubuzima utaza kuza gutera iwe ku karere sinzi ukuntu bije yego ariko Judith reka mushimire numudamu uri mu Imana yigeze kunyumva ndimo ndavuga ijambo ry'Imana ndi no gutanga izimuguro hari giye tuzitanga bamwe na bamwe bakaturakarira eh uri gukomeretsa abadivorce uri gukomeretsa abangaba arangije aramamagara arambira uti mama bitangaza nakubonyemo umwuka w'Imana kandi ibintu uvuga kuko nibyo rimwe na rimwe usanga koko urugo iyo rusenyutse umuntu ahangayika bibaye byiza rero umuntu yazajya arinda rusenyuke ariko igihe byabayeho nukuri inama tugira yo gusenga niyo narasenze ariko uyu munsi wa none nagiye mbona umugisha wo kugira ngo nihebe ndanamushimira cyane no mu minsi yashize yanyoreje turo nanjye nyoherereze niba ari byumva kino kiganiro uze kumana imirozi uri umushumba angurire essence narebe reka dusoze ikiganiro reka nshimire abadukurikiye nawe mbashimire imana bamugisha reka dusenge tutangira nimero yawe imana ibahe umugisha rero imana y'amahoro ibi ngiyo iyo tubivuga ntabwo tuba dushaka gukomeretsa umuntu n'umwe ahubwo ni inama cyangwa se ni ukuganira kandi buri muntu narinda izamu rye rinda urugo rwawe kuruta ibindi byose ijambo ry'Imana riravuga ngo umugore w'umutima yubakira urugo ariko uw'umupfapfa ararwisenyera ntabwo ari njye wabivuze ni ijambo ry'Imana utaza kuza kuntera amabuye mvuze ngo urugo rwawe rwasenywe na bimwe mu bupfapfa byabwinjiyemo umugabo ashaka kuba yarinjije ubupfapfa cyangwa se nawe ukinjiza ubupfapfa iyo tuvuga rero ngo turi abaprofeti iyo tuvuga ngo turi abakozi b'Imana ntago tubyigiye ahangaha twebwe njye natangiye guhanura ndi mutoya njye natangiye kubwiriza ndi muto cyane ntaraba munini ngo ngane gutya ntarakomera ngo ngire n'abana bansumba ntarahama ngo ngire naho nacukura n'umwumbati hariya ntarahama ngo ngire naho narambika umusaya nkorera Imana ariko uyu munsi wa none umuntu wese iyo ahagaze mu masezerano y'Imana ntabwo ajya akorwa n'isoni Imana mwijuru ibahe umugisha nimero zanjye ku bantu bari hano mu gihugu ni 0788 46 67 67 ku bantu bari hanze ni ashyiraho kode ya Prisma 50 Prisma 50 47 67 67 kandi ku biganiro mbanziko ziba ziriho ntabwo tuzishyiraho hari umuntu uvuga ngo kuki uzishyizeho ujya muri katolika ugaterana hari igihe cyose umushumba hari bimuranga agenda ashyiraho iri n'itorero runaka mujya mubibona online ushobora kunyurwa n'ibyo ndimo ndavuga kwavuga uti uyu muntu nanjye yasengera kandi nka gusengera nsengeye abantu benshi niba urugo rwawe rwarasenyutse mbere yuko ujya mu bindi byo kuvuga ngo ugiye gushaka undi mugabo cyangwa undi mugore kuko tumaze kubona bamaze gushaka babiri batatu ariko bakaba batubatse nabo bakaba batubatse ariko mbere yuko ujya muri ibyo byose banzu bazimana kandi Imana urayikura hehe urayikura mu muhanuzi kuva kera kose umuhanuzi
niwe witwaga bamenya kuri ubu ngubu bamenya arahari kugira ngo akuyobore inzira kandi nziza nkuyobe ubwo rero niyo mpamvu rero iyo dutanga nimero tuba tugira ngo hari nabantu baza tukababatiza hari abantu baza tukabahesha umugisha hari abantu baba bakeneye inama ndetse n'imuguru Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi ikomeze bashyigikire Imana nziza turagushimye kandi turakunezerewe nyemerera uwiteka ururuke ubari weho ubaka imiryango ndetse n'izingo ziri gusenyuka ukubite hasi izimbaraga Satani yahagurukije icyorezo cyo gusenya imiryango ndetse n'ingo ari guteza abantu byinshi bigiye bitandukanye byatuma barangara cyangwa se bakihugiraho nibitume batekereza ku miryango yabo uyu munsi wa none ingo zirimo zirasenyuka cyane kuruta umwaka washize uyu mwaka nabo kandi tubona biri kurushaho kuba bibi cyane nyemerera umanuke umanura imbaraga zawe uze wubaka izingo iki cyorezo cyageze mu bakristo iki cyorezo kiri mu badasenga iki cyorezo kirabari kiri hano mu gihugu cyorezo kiri hanze y'igihugu kiri burayi benshi muri iyi minsi kugira ngo uzasange umugore yubakanye n'umugabo kandi wishimanye umwe numubaza akubwira ngo urana n'umugabo wanjye nibace cyane ariko nyemerera uyu mwuka wasohora mu ngo zabo usohoke ku buzima bwabo mu izina rya Yesu izimbaraga zibateza kutishimirana izimbaraga zibaveho izimbaraga zibateza urukundo ruke uyu mwuka wose waveho mu izina rya Yesu kuko umuryango usenyuka iyo na rukundo rukiri urimo kuko iyo hakiri mu rukundo buri wese akomeza afata avuga ngo harejo bizakunda harejo zakunda kandi abakwikomejeho ujye ubasha kububaka kandi ukabakomeza twarakubonye nanjye narakubonye wanyubakira urwanjye kandi ukomeje kunyubakira urwanjye suko abantu benshi batanyifuriza gusenya ariko amatwi yacu nago abyitaho cyangwa byumve ariko izina ryawe iryo watuvuzeho ibyo wategetse ku buzima bwacu nibyo bizahama kandi ibyo bizakomera urakoze Mana kandi duhari kujya ngo dukomeze dutanga ubuhamya dukomeze abantu byabayeho dukomeze abantu bari kubaka tubabwira uburyo bashaka kwigengeserera mu miryango yabo kuko Satani yahagurutse ariko tuzamunesha amaherezo wasiwe tuzaguhagurukama amahoro amaherezo wasiwe tuzahabwa umugisha amaherezo wasiwe tuzasazana n'ingo zacu amaherezo wasiwe ibyo wifuza kutugirira ntago ari byo bizaba kuri twebwe izina rya Uwiteka nirikomeze guhabwa icyubahiro mu mitima ya buri muntu wese izina rya Yesu Kristo amen.